Reka tuvuge ngo imvura y'imigisha iracyagwa, kandi tuvuge ngo akazu ka Satani gakomeje gushya. Ishimwe Vestine uririmbana na Kamikazi Dorcas bamaze kugera mu gihugu cya Canada, n'ubundi bagezeyo, ariko hari umujyi witwa Edmonton. Uyu mujyi witwa Edmonton bamaze kuwugeramo neza, aho bagiye kuba bakorera igitaramo cyaho. Nyuma y'inkuru n'induru zavuze ku mbuga nkoranyambaga bati Vestina bimurangiriyeho, ararwaye, ararembye, kubera akavidewo kamwe manager wabo Murindahabi yari yakoze avuga ko Vestina umugoroba umwe atabonetse kubera ko yagiye kwa muganga kureba niba ameze neza. Icyo amagambo yavuze abantu benshi bayuririyeho mu gusenya no kwataka umuryango wa Vestina, ariko yagaragaye mu mujyi wa Edmonton muri hano muri Canada. Abantu benshi babishimiye, yakiriwe n'abana, urubyiruko rugenzi rwe rwose, bati imvura y'imigisha iracyagwa. Rwose baririmba indirimbo, bajya baririmba uturirimbo nyine mu muhanda, bavuga ati nanjye nahawe ijambo kuko byemewe na nyiri ijambo. Hari umugabo witwa Bosco Empire n'uwitwa Korode, n'abantu bakoze ibiganiro bitari byiza ku muryango wa Vestina, bavuga ibyo gukuramo inda, byo gutwita, ibyo biki n'ibiki, byo kurara mu mahoteli kandi bataragiyeyo. Ariko abantu benshi bavuga ati Bosco na Korode rwose murajya hehe ko ijuru ritabaye, ati mukomeze mukorwe n'isoni, akazu ka Satani, utuzu twa Satani dukomeje kuba twasenyuka. Vestina rero abantu banezerewe cyane kongera kumubona, kongera kubona arimo kuvuga ameze neza atarwaye. Baravuga ati rwose akazu ka Satani reka gashye. Abantu mukunda Vestina Dorcas mukande subscribe, mukande like, mutwereke. Nanjye ndimo mu bantu bakunda uyu mwana, nababwiye ngo ni ngejwi abandi ni kakajwi. Dukunda Vestina wacu rwose na Dorcas wacu, turabakunda kuko n'abana b'Abanyarwanda. Indirimbo yatumye bamenyekana cyane cyane ivuga ngo nanjye nahawe ijambo, bajya bayigarukaho mu muhanda, ati rwose twahawe ijambo kuko byemewe na nyiri ijambo. Umujyi wa Edmonton, abantu bari muri Canada rero ngira ngo murajya kure gufatanya na bene data, kandi reka twizeye ko bazagaruka mu Rwanda amahoro. Ni byiza ko bageze mu mujyi wa Edmonton, nibakora umurimo w'Imana nurangira bazagaruka. Abanyarwanda babaca intege cyane cyane aba YouTubers babishakira ama views, ariko barakomeye. Ni byiza ubwo Vestina yakize, abantu benshi babyishimiye, natwe turabyishimiye. Reka tubakomeze kubifuriza kugwa neza ndetse no gukomeza kurindwa n'Imana. Kandi subscribe, kandi like kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Ciao ciao.